Nikaze kandi mu kiganiro cy'uyu munsi muri kumwe na Natasha kiza nk'ibisanzwe niba ari bwo bwa mbere uje kuri channel mbagezaho ibiganiro byubaka urukundo aho kugira ngo rusenyuke ntugende utabaye umwe mu bantu badukurikirana kugira ngo ubashe kubona inama zikubaka umunsi ku wundi hamwe n'umukunzi wawe cyangwa se niba utanamufite urigira byinshi cyane kuri iyi video ngiye kubagezaho uyu munsi rero ndagira ngo nsuhuze umuntu w'umunsi nk'ibisanzwe basha Keida, nizere yuko umeze neza cyane aho uherereye kandi kugira ibihe byiza. Thank you so much kuba ufata umwanya ugakurikirana ibiganiro mbagezaho umunsi ku wundi. Mbona comments zawe kenshi gashoboka. Thank you so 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 much. Nawe niba wifuza yuko nazagusuza muri video y'ubutaha, wibuke unsigire igitekerezo cyangwa comment kuri iyi video kugira ngo mu by'ukuri nzabashe kukusuhuza ubutaha. Uyu munsi rero ntabatindiye, mfite umuntu wambajije ikibazo ati Natasha, mfite umukobwa ndimo ndapanga kugira ngo mu sohore tujye ahantu hatuje kugira ngo muganirize, ariko nibwo bwa mbere, ni ikihe kintu ushobora gukora mu by'ukuri cyamfasha gutuma uyu mukobwa ntacikwa cyangwa se ntabura amahirwe yo kugira ngo mwegukane kuko ndamukunda bimwe bidasanzwe. Uyu munsi rero ngufitiye ibintu bigera ku 10 ugomba gukora kuri uwo munsi kugira ngo ibintu bigende neza. Nizere yuko niba nawe uri aho ngaho ufite ikibazo cy'amatsiko uti nafata gute umukobwa ku munsi wa mbere, iyi video mu by'ukuri iraza kugufasha ibintu byinshi. Ikintu cya mbere aha ngaha ni uko utagomba gukererwa habe na rimwe na rimwe. Niba wamubwiye ko muza guhura amasaha aya n'aya, mu by'ukuri gerageza uyubahirize, niyo byanashoboka hagere iminota 15 mbere yuko iyo saa igera. Niba se binagukundiye aho biryoha cyane kurusha ibindi, niba yakubwiye ati duhure ukaba uzi yuko iwabo na hangaha cyangwa se you know uzi yuko wajya kumufata ufite imodoka n'urugero, gerageza nabwo umubyire hakiri karuti kuri uriya munsi ndifuza yuko naza kugutwara mu rugo kugira ngo tujyanirane turi kugenda tunaganira, ariko tujya no gufata akantu kugira ngo ibintu bize kugenda neza. Ni byiza niba wanageze ni wawo gerageza mu byo ukora byose umufungurire urugi, mwakire mu modoka, you know. Icyo ni ikintu cya mbere cyaguhesha amanota menshi cyane mu gutuma umukobwa mu by'ukuri umwegukana. Ikintu ahangaha cya kabiri nacyo ukwiye kumenya neza ni uburyo uzambara ugiye guhura n'uwo mukobwa ku munsi wa mbere. Iki ni ikintu nakubwira yuko gihesha abasore amanota menshi cyane mu gihe umukobwa yakubonye yuko wabyambariye, wabifatiye umwanya, atari ibintu bisanzwe mu by'ukuri wambara uko wishakiye, you know, ugiye guhura n'abajama, ugiye guhura n'abantu basanzwe wambaye nk'uko wari usanzwe wambara. Ashobora kuba yarakubonaga mu bihe bitandukanye, ariko kuri ubu ngubu mwafashe iyindi ntera. So kuri ubu ngubu gerageza wambare neza mu by'ukuri aho wumva yuko uberewe koko, sibyo? Gerageza ntuzane ibintu byo kwambara ama t-shirt, you know, gerageza wambare nk'umuntu w'umujentlemen, wambare neza wumve ko wikwije, gerageza wambare urukweto ruzima kuko burya abakobwa turasotora, yani ko bavuga, tureba inkweto zawe daboro, tureba amasogisi wambaye, tureba buri kantu kose uba wishyizeho. Urukweto navuga yuko ukundwa cyane, urw'umukara ntago ruza ku isonga nk'uko ubushakashatsi bunabigaragaza. So mu gihe wambaye nk'urukweto ruri brown, urukweto muri make rusa nk'aho ruri pika muri color somehow, so n'urukweto akenshi rutuma umukobwa anyurwa cyane. So icyo rero ni ikindi kintu ugomba gukora, aga parfait ukisiga neza, you know, umusatsi ukogoshesha, icyo ni ikintu cyiza cyatuma umwegukana. Ikindi kintu ahangaha wakwitwaza ikintu cy'impano, akantu gatoya cyane, kuko ahangaha urashaka kugira ngo umusigire ikintu cya souvenir mu mutwe, ushaka kuba ari nka shokola wazanye, ushaka kuba ari nk'ururabo rumwe gusa rwa roza ukaruzana narwo, bishobora kuba ari agakomo wabonye, akantu kari simple ariko muri makeya gashobora gutuma gasiga amateka mu mutwe w'uwo mukobwa. So ni byiza yuko mu gihe ugiye guhura nawe ari umunsi wa mbere, mumaze iminsi muganira, gerageza ugende witwa aje akantu
kimpano uza kumuhereza ako nako karaguhesha amanota meza. Ikindi kintu ahangaha nibwo bwa mbere ugiye guhura n'uyu muntu, nibwo bwa mbere umubonye, you know, mwembi mwayamufitanye amatsiko. Abakobwa akenshi turi reserva cyane, so mu gihe tubonye abantu tubanza kwicuma inyuma cyane kugira ngo tubanze turebe niba uri umuntu uri approachable cyangwa se niba uri umuntu yakwisanzuraho. So niba umubonye bwa mbere, irinde guhita ufungura amaboko ushaka kugira ngo muhite muhoberana, kuko akenshi ushobora kuba wamuhobera ako kanya ukabona yuko abaye uncomfortable. So ni byiza yuko ubanza umwitegereza urebe niba nirihe sinya ari kuguhereza. Arashaka kugira ngo umuhobere, arashaka kugira ngo aguhereze akaboko. Njye nakugira inama yuko niba mubonanye, you know, wamuhereza akaboko. Ni ibintu biri poli kandi ku muntu koko mutari mwamenyana. Mushobora kuba muza gutandukana uwo mugoroba cyangwa se iyo after lunch ukabona yuko araguhobeye. Akenshi turitaza kugira ngo tubanze twige uwo muntu uri iruhande rwacu, ese turi safe, ese uyu muntu ni uwo kwisanzuraho, you know. So ku nshuro ya mbere banza urebe icyo akwereka, niba yifuza yuko wamuhobera cyangwa se mwaramukanya mu kiganza. So ntumubone ngo wumve yuko ukeneye uhita umuhobera ako kanya. Icyo ni ikintu nacyo nakubwira yuko cyaguhesha amanota menshi, kuko abona yuko ntabwo wapfuye kuza muri space ye kugira ngo, you know, wisanzure uko wishakiye, kuko ntabwo mwari mwamenyana neza. Ikindi kintu ahangaha nacyo ni uko ugomba kuba umu gentleman. Sibyo, mugeze kuri iyo restaurant cyangwa se ahantu mugeze, you know, ikintu cya mbere ugomba gukora guys ni uko ugomba gufungurira umukobwa urugi. Abakobwa banezezwa kandi banyurwa n'utuntu dutoya cyane nubwo mutajya mubibona, sibyo? Kuba waba uwo mu gentleman ukamufungurira urugi, kuba kandi wafata nk'intebe ye ukayikurura kugira ngo abanze yicare, you know, ntabe ari we wenyine uri kurwana n'intebe yasukuma hirya no hino akabona ukuriye intebe uretse aricaye hasi. Ya ni ikintu cyiza cyane, ni geste nziza cyane usanga abakobwa benshi banyurwa nayo mu gihe wabatwaye kuri date, iyo babonye yuko muri make yamufashe nk'umuprincesse, nk'umwamikazi, ya ukaba wamukururira iyo ntebe ukamufungurira urugi, you know. Niba bazanye ikinyobwa aho ngaho mwicaranye, you know, bikeneye kuba wafungura, banze umufungurire, banze umushyirire muri verre abanze anywe, you know, nawe wiserve nyuma. So icyo ni ikintu n'amanota muri makeya atuma umukobwa anyurwa cyane mu gihe ashaka kugira ngo mukundane. Ikindi kintu ahangaha nacyo, mu gihe muri kumwe kano kanya mwicanu, you know, waje kubera uwo muntu nawe yaje kuri uwo nguwo, ibintu ibyo ari byo byose ubona yuko byatuma muri makeya uta umwanya kuri byo. Urugero, umuntu araguhamagaye utangiye gufata telefone, you know, uri kuri date n'umuntu wawe, gerageza telefone ushyire muri silence, sibyo? Si uwo mwanya wo kuba, you know, wajya gucatinga n'ibibazo byo ku kazi, si uwo mwanya wo kuba bosi arampamagaye. Uyu ni umwanya wateguriye uwo muntu, kuko yabifatiye gahunda, kuko hari byinshi cyane yasize mu rugo kugira ngo, cyangwa se akazi ke cyangwa se izindi business ashobora kuba ari gukora kugira ngo guhereze umwanya. So uyu si wo mwanya wo kuba wafata telefone. Telefone igomba kuba yajya muri silence, ntunayifunge, kwanza ushyire muri silence, usige iyo ngiyo. Mutega amatwi wumve ibyo akubwira muri makeya, muganirize, you know, urashaka kugira ngo umumenye, sibyo? Akubwire utuntu dukeya tumwerekeyeho, gerageza umubaze ibibazo biri deep cyane kugira ngo ubashe kumumenya umunsi ku wundi. Niba ukeneye n'ibibazo byinshi wamubaza kuri iyo date, nayo wambwiraho hasi, nkabaha video yabyo ukanyandikira uti yego, kugira ngo menye yuko mukeneye ibibazo wabaza kuri uwo munsi mwiza wa date muri kumwe nawe, na kansigira ijambo yego kugira ngo nze kwibahereza ubutaha. So icyo rero ni ikintu cyiza cyane ugomba gukora, ushyira telefone muri silence. Ikindi ahangaha, you know, mwaraganiriye, muraziranye, ahangaha noneho wifuza kugira ngo umutware ahantu, gerageza ubanze wumve ikintu ashobora kuba akunda kurya. Ushobora kuba akubwira ati nkunda ibiryo birimo amafi, then uzi amaresitora muri makeya akora ibyo biryo
tunganya amafineza cyane mutwara aho ngaho urugero niba ari kuri Brussels sibyo umutwara iyo ngiyo kuko wumva yuko akunda amafi sibyo niba ari muri restora runaka akunda gerageza uwo munsi kabisa ukora uko ushoboye kose uze kumutwara ahantu wumva yuko yishimiye ahantu hari kalme ahantu wumva yuko muraza guhinduranya ibitekerezo muganira mwembi mukanyurwa ya icyo rero ahantu naho place y'ahantu mugomba kujya rero ni ikintu gikomeye cyane kuri uwo munsi mu gihe ukeneye yuko umukobwa mu by'ukuri mu byumva kimwe irinde kuba wagaragaza isoni cyangwa ubwoba kuri uwo munsi ndabizi yuko ni ibintu biteye ubwoba kuba uhuye n'umuntu uzi mutaziranye you know akenshi uvugishwa amagambo menshi akenshi ubona yuko ubaye timide ugaceceka so kuri ubu ngubu muri makeya irinda ibyo bintu bibiri kuba wagira ubwoba utinyuke umubaze ahangaha ibanga rikomeye ugomba gukoresha nuko ugomba gufata ku kintu yakubyiye yavuze akaba ari cyo developer niba utanashaka yuko you know uvuga amagambo menshi arakubwira ati nkunda ibiryo ibi nibi ya uti nange ibyo ngibyo ndabikunda cyane nabiriye ndi umwana utese wagerageje nibi nibi ati nkunda inyamaswa nkiyi uti nange nkunda iyi ngiyi you know ibyo yavuze aba ari byo heraho uganira ikiganiro kibe kirekire cyane icyo rero nacyo ni ikintu kizagufasha cyane utuma uva mu bwoba cyangwa se utinyuka kugira ngo ikiganiro cyanyu kitaza kuba you know boring aho ngaho ya icyo rero ni ikintu cyiza cyane ugomba kwitaho ikindi ahangaha irinde kuba wazana ikiganiro icyo ari cyo cyose uzi neza yuko kiraza kubangamira uwo mukobwa mushaka kuba muri kumwe nawe akenshi nk'ibintu bya politiki ibintu bya religion ibintu you know uzi neza yuko bishobora kuba byamubangamira muri makeya ubigendere icyo kiganiro cyangwa itaza no kuzamo ubukonje bitewe n'ibyo biganiro akenshi ntubuzi politiki aherereyemo ntubuzi religion arimo ntubuzi mbese ikiganiro icyo ari cyo cyose ushobora kuzana cyatuma aba abangamirwa so ni byiza yuko muganira ibintu ibyo ari byo byose byatuma akumenya cyane nawe ukamumenya cyane kuri uwo munsi ikintu cya nyuma ahangaha ni ikihe umukobwa azatuma ikizatuma umukobwa guhereza chance yo kuba mwakomezanya nuko utagomba kuba mwatandukanye utamuhaye compliment mu kuba mwarahuye ku nshuro ya mbere muricaye uti wako gakomoka wende keza cyane wakaguriye hehe iyo parfait yawe kabisa ntago isanzwe irahumura neza cyane ndumva iri mu bitekerezo byanjye niyo twanatandukana kano kanya ndagumya mpumurirwa kabisa kuko uri guhumura neza iyo kanzu yawe wambaye ikugize mwiza cyane you know uraberewe you know gerageza umuhereza ikintu cya compliment icyo ni ikintu kizarangiza ibintu byose mu gutuma mukobwa akwishimira cyane ya nibi bintu rero uko ari 10 nari mbafitiye nizere yuko bibafashije cyane wowe wansabye iyi nama ukaba ugize icyo uvanamo kandi kizakugirira akamaro kuri uwo munsi uzaba wasohokanye n'umukobwa wawe nawe niba hari iyindi video wifuza yuko naganiraho wayinyandikira aho ngaho muri comment ukambwira uti Natasha ubutaha natwe uzadufashe tubyire kuri ibi bintu ibi nibi icyifuzo icyo ari cyo cyose wifuza yuko naganiraho aho hasi muri comment ndakeneye kugira ngo nze kucyumva ntiwibagirwe kuha thumbs up no gusharinga iyi video kuko biramfasha cyane kuba YouTube ya suggestinga ama video isange naho uta rero Imana ibarinde aho muri hose ciao ciao bye bye.